Uru rusaku mwumva n'urwa karasisi k'imodoka na moto byigishiriza kuri site ya Gicumbi ikorerwaho ibizamini. Bari kwamamaza umukandida watanzwe n'umuryango FPR Inkotanyi ku mwanya w'umukuru w'igihugu ariwe Paul Kagame. Mukarasisi kabereye ijisho abarimu mu myambaro n'ibirango bya FPR Inkotanyi. Imodoka zabo zitatse ibirango by'umuryango wa FPR Inkotanyi. Nguko uko baserutse mukarasisi bahereye mu mujyi wa Gicumbi aho zishuri rya Papebu berekeza mu Rukomo, bagaruka berekeza kuri katedrali ya Byumba, bahava berekeza kuri stade ya Gicumbi aho basanzwe bigishiriza ibinyabiziga. Bamwe mu barimu bigishiriza kuri iyi site ya Gicumbi bavuga ko hari impamvu zirenze imwe zo kwamamaza Paul Kagame kongera kubayobora. Kubaha Paul Kagame ibyo yatugejejeho ni byinshi. Nkatwa abarimu mbere twigisha imodoka mu bigendanye n'ibizamini twategerezaga amezi atatu. Ariko uyu munsi umunyarwanda wese akora ikizamini buri munsi. Ibyo ni ibya mbere. Icya kabiri, murabona ikibuga dukoreraho hari iterambere, murabona kirakoze, hafi yaho hari amatara n'iterambere. Ibyo byose mbere ntibyabagaho. Uyu munsi rero turi ku murongo mwiza, niyo mpamvu tugomba kumwamamaza. Mwabibonye n'ejo turakomeza, n'ejo ubundi tuzakomeza, aturi ku mutima. Muri kumwamamaza kugira ngo abashe kuba yakongera kuyobora imyaka itanu iri imbere, mu rwego rw'akazi kanyu mubona ari nk'izenzo zimunyotewe mu myaka itanu iri imbere mu gihe Paul Kagame yaba abaye perezida n'ubundi? Ku bwacu ntiyatubora imyaka itanu gusa, ku bwacu yakomeza forever. Ego. Kuri uru rw'akazi kanyu se mwumva ari ibiki yabakorera? Icyo yadukorera, ibyinshi yarabidukoreye, ibyiza biri imbere azakomerezaho. Murabwira icyo abandi banyarwanda n'abandi barimo bagenzi banyu? Icyo twabwira barimo bagenzi bacu bo ku yandi masite, batwigiraho nk'igicumbi. Mwabonye ibyiza dukora, batwigiraho muri make. Akarasisi keza, ahantu dukorera, discipline, kwigisha neza, byose tubikora neza, byose tubikesha umukandida wacu nyakubahwa Paul Kagame. Murakoze cyane. Nk'abarimu dukorera ku ino site twavuze ati reka twereke abantu yuko umukandida wacu tumwemera, tumukunze, tumwishimiye. Turakora dufite umutekano, twinjiza amafaranga, tugasevinga bigakunda umutekano, ibintu byose mbese tugomba kumutora, tumuri inyuma, turamushyigikiye cyane. Ni muri urwo rwego rero twashatse kubibereka n'abantu bose. N'ibyishimo bya twabisesekaje hanze ku hagaragara. Uravuga ko umukandida Paul Kagame yabagejeje kuri byinshi, ariko ze nk'abarimu bigisha amategeko mane n'ibinyabiziga, n'iki yabagejejeho? Ni byinshi cyane, kuko aka kazi n'akazi n'umwuga n'umwe kandi uduteza imbere, turakora nta kibazo rwose. Urebye n'akazi twishimiye neza, kandi tubona ko binakomeje twazatera imbere cyane, ahubwo cyane. Tumeze neza rwose, twishimiye aka kazi. Mbese katutunyuye umuryango, katwinjiza amafaranga, ni keza. Kandi tubona ko tubifashwamo n'ubuyobozi bwiza, umutekano, ibintu byose usanga ari byiza cyane. Ni muri iyo mpamvu rero perezida wacu niwe twumva ko agomba kutuyobora ibihe byose mbese. Albert Gasangwa, umuyobozi wungirije wa site ya Gicumbi, avuga ko guhitamo kwamamaza Paul Kagame ari uko yahaye abanyarwanda umutekano, ari nawo shingiro ry'iterambere. Umutekano yahaye abanyarwanda, ubu rero niyo dushingira dukora n'ibindi byose, bibyara inyungu kuri twebwe. Ni nayo mpamvu rero natwe kumushyigikira ari ngombwa, kugira ngo abikomeze, dukomeze n'imirimo yacu. Tuzi neza ko nitwongera kumutora akatuyobora umuyobozi, tuzakomeza aho twari tugiye, tugakomerezaho tujya imbere mu bikorwa byacu, gutera imbere. Iterambere rigendanye no kwigisha amategeko bana n'ibinyabiziga mubona rihagaze rite kuri uyu munsi wa none? Rihagaze neza, kuko iyo urebye cyangwa se iyo ukurikiranye amakuru ahari mu nzego z'umutekano, cyane zishinzwe umutekano mu muhanda, polisi niyo nshaka kuvuga, bagaragaza ko ubu ngubu impanuka n'ibindi byago byose byica abantu kubera gukoresha umuhanda nabi, ubu bihagaze neza, kubera ko abantu bose bariga amategeko y'umuhanda, barakora ibizami, barabona perimi mu gihugu hose, rero birakorwa kuruta uko byari bimeze mbere. Mbere hashiraga amezi atatu cyangwa narenga, abantu bakabura uko batwara ibinyabiziga byabo, abenshi bakabitwara batagira perimi kubera kubura umwanya wo gukora ibizami. Bahisemo rero gufungura iyo nzira kugira ngo bakore ibizami, abantu rero ntibakitware imodoka uko bishakiye batagira perimi, kubera ko
babonye none umwanya wo kuzikorera ku bwinshi. Ntekereza ko ikoranabuhanga rigenda riza mu bigendanye n'imyigishirize y'ibinyabiziga ari kimwe mu bintu abantu mwigisha mwishimira. Turabyishimira cyane. Iterambere ry'ikoranabuhanga iyo rihari n'ikoranabuhanga riri muri byose muri rusange gahunda ya Leta. Uretse no kwiga iby'imodoka si byasigara inyuma. Muri rusange ubu ngubu umuntu wese afata indangamuntu ye akagenda akisabira gukora ikizamini bidasabye ko ajya kubikorera ahandi. Iryo koranabuhanga ubundi kwandikaga byaragoranaga, wasangaga abantu bahurira kuri site bakoreraho ibizamini bigashobora ko abantu bose batiyandikisha bitewe n'uko wenda hari abazindutse hari abafite intege nkeya. Ariko uyu munsi kubera ikoranabuhanga abantu bafite bahabwa na Leta y'u Rwanda iyobowe na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame mukandida dushyikiye uyu munsi. Uyu munsi inzira ya mbere yashyizeho ni irembo, urubuga irembo. Irembo umuntu ajyaho yibereye iwe mu rugo agasaba gukora ikizami kuri site ashaka akabihabwa. Uwo munsi agabwa n'itariki akitegura akiga akazakora ikizami yariteguye ku buryo bitamugora kubona pirimi. Niyo mpamvu rero rwose ikoranabuhanga turishimira ko rihari, ahubwo turasaba ko wenda bakomeza kuriha umuvuduko wihuta kugira ngo noneho hatagira n'umwe ucikanwa atabonye kode. Nk'umuyobozi hano kuri site ya Gicumbi ugiye gusaba uko muhagaze amagingo aya ngaya, ni izihe nzozi mwifuza kuri site ya Gicumbi? Izi nzozi ntacyo twifuzaho cyane kuko ibyinshi turabifite, ahubwo ni ugukomereza aho byari bigeze. Aho byari bigeze hakanozwa imikorere yo kongera abakoresha ibizami no kongera iryo koranabuhanga nawe mvuga kujya ryiruka cyane giye kudindiza ibyo twumva ngo ni amakonesiyo n'ibindi, noneho abantu barushaho kwiyandikisha no kubona uko bakora. Naho ubundi umukandida tugiye gutora ubu ngubu ntacyo tumusaba kidasanzwe, ahubwo n'ubundi ni ugukomereza muri gahunda yari asanzwe akora twizera tuzi. Nta bintu byinshi kuko ibyinshi yarabikoze n'ibisigaye inyuma, ahubwo nibyo bice cyane kuko ibyinshi byarabirangije ni ibisigara byikora muri gahunda yateguwe. Ibiteganyijwe ko abarimu bigisha amategeko y'umuhanda n'ibinyabiziga mu karere ka Gicumbi barakomeza karasisi kuri uyu wa kabiri, aho baraba bategereje chairman w'umuryango FPR Inkotanyi akaba n'umukandida w'umuryango ku mwanya wa perezida wa Repubulika. Nkurunziza Pacifique, Radio Ishingiro mu karere ka Gicumbi.